guys. Hello. Mwari mwari kuri mwebwe no muhungu wanyu Marti basuza komeza kubifuriza ibyiza by'uzuye umunezero. Byiza bidahwema, byiza byuzuye urukundo no kubana n'abantu neza. Nkuko mubona no kwabuka Aisha. Umukobwa Aisha nababwira gushaka n'umugabo mu minsi. Ariko umunsi twatembereye avuganira kati umusore ahantu akorera tumenye izi mbogamizi yatuganiriye ese ku kazi koko niko biba byifashe ku bantu umukene muzakenera bibona nko kuhagera kugira ngo namwe mwihere ijisho mumenye ibijya mbere murabona iyo ni location ahangaha no kuri wa muhanda umanutse kwa Kiruvura imbere y'ibitaro no kumanuka tudruve kwa Kiruvura n'ahandi hantu kata ukamanuka kaganda k'ibitaka ukamanuka neza harya ahangane hamwe hazwi nko ku garage harya ku kararo ko kwa Kambuca ko bakunze kwita ku bamotari ubona ko bamotari baba haparitse rero uhita umanuka wowe ugakata iburyo bwawe kuri kiri umukobwa w'ikanzu y'umutuku kuri ikanzu y'umutuku none umuto nawe niyo yerekeza kunze kuba aparitse n'imodoka zipakurura ibintu utamenya ngaho aho neza aho ngaho Aisha niho akorera kinjiramo ugakwakirana ubwuzu rero reka twinjiremo turebe uko byifashe tumenye ngo ni biki wasanga n'uburi muto n'ubirimo kuko ye ipara irambe.